ariko se umuntu aravuga ngo umugugu maguru gutya birazamuka mu kugira ngo ninshinge n'imisumari hagataka ngo biramufashe hagataka ngo imire kubyimba cyane n'ese ubundi ubundi namenya mvuza gute Abwo mu mateke natekeje buriya samaruzi kweri umuntu winjiye mu nzu bintu kamufata Haga dufaranga wabu fite, gunawe nanya rukiro nje kure wukumbi bimeze kuko Amafaranga fite hano ni makeni bihumbi bitatu kandi ntago yangiza yo
Nisana matia, chema franga chuko wili kose ni tukawa kono tukigenzi. Nanese ya kubwiye ko arwaye yafashwe gute? Peter, uburwayi bwe bwa mbere y'urushishu. Urabona ko angana uko ndi mukuru. Yewe yamaze kumbwira uburwayi Peter nahise numva ngise ubwoba, numva ahubwo ni namarozi. Ngo yafashwe avuye mu kazi akigera mu nzu yaje ari muzima aratambuka akigera mu nzu ngo ahitagwa aho ngaho ibintu ngo biramujombagura amaguru biramujombagura ahantu hose umubiri wose ahubwo noneho ngo ninde yatangiye kuki aramuruzi ukuri video ntaramaruzi ntaramaruzi pe niba yaraje gutyo urumva indika bigayira amaguru kageze mu nda hari bya biroje by'ibitegana yego man umva ngo araboroga guhera mu birenge biramurya bikazamura umubiri wose noneho rendika byimba sakare nyabuko akaba ari nyina se wamuroze Peter ibyo bintu nama yobera ntago mbizi kuko nyina yari yaragiye nta makuru mbifite gusa umwana ntabaje arira kandi umva bimeze nabi gusa nkavuga nti yenda nanyarukira nkihuta nk'umuntu mukuru urabona nkaba ntajya kure uko bimeze nkanashakisha n'uburyo umuntu yabona n'umuti mama dea sinabura kuntu ngufasha cyo cyo shyira umutima hamwe rwose ahubwo uragenda ryari ahubwo se ikintu yangaye kugerayo ni 5,600 ubwo rero aho mfite nakubwiye ko ari make ni 3 ni 3 byonyine mama dea tuzi nakubwiye ko nyiza gufasha ndakurebera 5,000 sibyo bose gira umutima utuje urumva nawe ntago wajyana agatike gusa nta na 5,000 ufite ufite byibura ndakumwe yumva pita ndakurebera 5,000 ugenda ahubwo hano ubone nabongeje imitima ibaze kuba umwana ya ntabaza ari muri Kigali ari wenyine cyakora yenda nyirarume na warahari ariko nyirarume urabize ko naba yiruka nkajya mu kazi ibyo byose ariko wumve yambwiye ati ma rwose birakomeye ntago ari ibintu byo kumunwa kandi byumva ati nanjye byambura ifoto se pete uburambwira koko uwo muntu watangiye kubyimba inda ngo arataka umva ninjoro n'abaturanyi baturanye ngo abagome koko ntago abagome bajya bari kugira konje bura rero nishyara nishyara ariko umuntu asenga imana ariko mwirinde kumujyana kwa muganga mutare mwamenye ibi byari byo Peter numva urabizi ko umuntu iyo mujyanye kwa muganga akaba ari uburozi bakamukubita urushinge mugende mukoresha ka byose mu mujyane mubanze mu mujyane mu Kinyarwanda yego n'uburwayi bwarateye ushaka no kuba atari uburozi ariko murahirwe nimwizere azumbese ko zaba ari impyiko zamurenza akabyimbiza impyiko se gahera mu maguru z'ibyaza kagira mu nda wa mugani impyiko yagiye mu kazi ari muzima amaze igihe ari muzima agarutse ari muzima ashohuje umugore we arinjiye akimara kurenga umuryango winjiye mu nzu nibwo ako kanya mama dea ahubwo reka nze reka nze gatansiyo mbo isimuke ndee zina rya Yesu ndahagarika ibimutera byose mu rwaza mu izina rya Yesu Kristo ndabikuraho waravuze Mana isumba byose ngo icyo tuzahambira mu isi no mu ijuru kizagihambiriwe ndahambira urwayi bwose muriho abamuteza amarozi abamuroga abamugira nabi mu izina rya Yesu Kristo byose ndabikuraho ndasenya mu izina rya Yesu ibi mu rwaza byose abadayi muri bose bamurimo mu izina rya Yesu Kristo ndavanamo mu izina rya Yesu ndafata mimbaraga z'umwijima ndafata mimbaraga za dayimoni mu izina rya Yesu ndasenga ngo muzima abe muzima mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ndasenya imbaraga z'umwijima wambaraga z'umwijima we wambaraga za daimoni wambaraga za barezi wenda kwirukana mu izina rya Yesu ndasenya mu izina rya Yesu Kristo ibi mu rwaza byose ibufata byose yaba ari amarozi bamuteze byaba ari ibyanyoye byaba ari ibyo yariye byaba ari ibyo bohereje mu izina rya Yesu Kristo ndabikuraho ndafata mbere mu izina rya Yesu ndasenya imbaraga z'umwijima araba muzima araba muzima araba muzima arabohoka mu izina rya Yesu reka imbaraga zari ku muro wawe reka ubuntu bwawe Imana umuzeho reka umuro wa manuke mu izina rya Yesu ubohore Imana umukize mu izina rya Yesu uri Imana nziza uri Imana ishobora byose Imana baravuze ngo icyo tuzakora tukwize byose uzabikora Imana ndakwize ko ushobora byose ndakwize ko uri umunyembaraga reka gukora kugaragare hano hantu
mu izina rya Yesu ibi muri mu byose muvemo mu izina rya Yesu yongere muzima yongere bani muzima mu izina rya Yesu yongere mani ikome akora umurimo wawe yongere mani igira neza akora imirimo mani ikome yongere age mu kazike mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu abe habaho tse mu izina rya Yesu ndagushimiye Imana ndagushimiye Imana ndagushimiye gitari kiza kumukije mu izina rya Yesu amen Bine, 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 Yesu we mana nziza usi koko ibintu bikimana yange koko ibikoko birabaye kweri babuye mana yange we koko ibintu bikibaye kweri nana musengeraga koko beni kubaruzi niba bikwiri abaruzi niba bikwiri nkuba guhoya ikikwiri mana we Shaku nu vreau să rămân însă cu ei năguri cu zăva, pe năguri cu zăva urgosi. Ibi bios să rico, ibi bios, bios să vicuru e na mama, e nici erija mama. Mama, mama, cu ei nu e bici poco. Mama, cu ei muri rumbi canite cu ei, cu bine na pui, cu nu diane amu condaga.